ndabasuhuje cyane. Iki ni igihaza muri kubona. Igihaza rero ni ubwoko bw'imboga, kikaba kiri ikiribwa ntagereranywa mu kutuvura, mu kurinda indwara zitandukanye. Niba ushaka kugira amagufa ameze neza akomeye, niba ushaka kugira umwijima ukora neza, niba ushaka kugira impyiko zikora neza ndetse n'amaso by'umwihariko, igihaza ntikikabuze cyangwa se ntikikabure mu mafunguro urya ya buri munsi. Hanyuma hari umuntu ushobora kuba atagikunda. Ngiye kukwereka uyu munsi uburyo uzajya utegura igihaza kikarushaho kuryoha. Ushobora kukirya kigeretse ku bishyimbo cyangwa se ukakirya ugitogosheje cyonyine, ariko noneho uyu munsi tugiye kugitekana n'izindi mboga kugira ngo zize kurushaho kuryoha. Hanyuma intungamubiri ziyongere. Dufite ibibiringanya, tukagira tungurusumu, dufite kandi puwavuro, tukagira igitunguru gitukura ndetse n'inyanya. Bahaye ikaze rero. Byose turabanza tubitunganye, ibyo dukata turabikata, hanyuma n'igihaza turagihata. Kubera ko iki ngiki kirakomeye. Kiramutse kidakomeye wareka kugihata, ariko iki ngiki cyo kirakomeye, niyo mpamvu nkuraho kiriya gihu cy'inyuma. Za mboga zindi twamaze kuzitunganya zirimo tungurusumu twakase, ikibiringanya, puwavuro, igitunguru gitukura ndetse n'inyanya. Igihaza nacyo twamaze kugihata cya gihaza, turakurikizaho nacyo kugenda tugikatamo uduce duto duto. Urabona ko ni cya gihaza rwose cyeze, kiba gifite n'amafufu. Urabona ko twagiye tugikatakatamo duto duto. Izi ni inzuzi, inzuzi z'ibihaza ntabwo uzijugunya, ahubwo urazikaranga ukazisya, ukazikoramo isosi. Isosi y'inzuzi rero z'ibihaza ni nziza, ni nk'urukingo. Mu gikoni isafuriya iyo imaze kumuka dushyiramo amavuta make, kuko cya gihaza nyine tugiye kukibatiza kugira ngo kiryohe kurushaho. Wenda cyananiye gitogosheje cyangwa se kigeretse ku bishyimbo abashe kukirya kandi abone na za ntungamubiri zihagije, kuko turagitekana n'izindi mboga. Turategereza amavuta ashya. Amavuta iyo amaze gushya duhera kuri tungurusumu. Tungurusumu twagiye tuzikata duto duto, ntabwo twaziseye, ariko ushaka nawe wazisya cyangwa ukazirapa. Hanyuma nitumara gushyiramo za tungurusumu, turashyiramo n'igitunguru gitukura. Cya gitunguru nacyo kimaze gufata amavuta, ntabwo tugereza ko gishya cyane, ahubwo tuhita dushyiramo na puwavuro. Tukomeze tuvange. Puwavuro rero nazo ntabwo tugereza ko zishya, ntabwo tugereza ko zishya cyane. Turashyiramo ikibiringanya, tukomeze tuvange. Dushyiremo n'umunyu.
Hanyuma hano tureka gushyiramo cya gihaza. Ese n'abasindiza kugira ngo byivange. Hariho niho tuzadushyiramo za nyanya. Abona ko ifunguro ryacu rigenda risa neza cyane. Twedupfundikiye banze bihwane. Urabona ko byose bigenda bihinduka. Ubundi turasimbiza kugira ngo byivange neza. Ikirungo kindi turi bushyiremo ni ikirungo cy'ifu cyitwa turmeric. Iyi ni ifu yayo kugira ngo ifunguro ryacu rize kuba kurushaho kuryoha no kugira intungamubiri. Turashyiramo na tomato paste cyangwa se sauce tomate. Ubundi tuvange. Tumaze rero kuvanga turashyiramo amazi ari buze guhisha iki gihaza. Murabizi ko igihaza nacyo ubwacyo kigirira amazi. Turashyiramo make rero ari buze kugihisha kikaza kuba gihwanye nyine. Kigahwana ntaba ari amazi menshi. Nshyize murabona ntabwo agaragara. Turategereza. Turafundikira dutegereze ibiryo byacu bishye. Bishye bihwane nyine ubone ko byahiye. Nibyo rero nababwiraga ko igihaza nacyo kigirira amazi yacyo. Urabona ko nyuma y'iminota mike y'amazi se ntutangiye kuyabona. Ariko waba yabaye isosi, ya sosi ntutangiye kuyibona. Kandi turapfundikira dutegereze bibanze bishye ubone ko byahwanye rwose. Tugarutse rero kureba ifunguro ryacu. Urabona ko amazi yagabanutsemo, ya sosi yagabanutsemo, igihaza cyahiye nk'uko ubibona kiri imanyo. Nta kabuza rero iri funguro riba riryoshye rimeze neza cyane. Gafata akamamiyo n'ubundi se nkaba bivanga. Wirinda kubimanyagura cyane, keretse wenda nk'iyo ugiye kubigaburira umwana ushobora kubinomba. Ariko gutyo urabona ko ifunguro ni tayari. Tugurikizeho kuryoherwa.
Bon appétit, bon appétit. Igihaza rero gitetse gutya. Urakirya ukirya iminwa ukaryoherwa nagusigaza. Karibu ku meza muze dusangire. Mwibuke kukanda kuri subscribe abatarabikora. Nizera ko turi kumwe cyane. Kiribwa nk'iki ngiki rero igiye kukirya ubundi uhera ku ruhande ukaryoherwa. Biba biryoshye bihumura. Ugakomeza ukaryama ukaryoherwa. Nuko rero uburyo wategura igihaza kiryoshye kandi cyuzuye intungamubiri kiri kumwe n'izindi mboga. Niba utakundaga igihaza uzagerageze buno buryo uzambwira uko wasanze bimeze. Ndabashimiye. Ikindi kandi mbifurije ibihe byiza, dukomeze kuryoherwa.